Uite că mana e vramo, mana e saka, mana akogo, mana yacu. Imana idukunda, ciye bugufi imbere yawe muri uyu mwanya ngushimira ineza yawe, ibambe, imbabazi, uburinzi, ubudahangarwa, bidahwema kubana natwe uko bukiri n'uko bwije. Ikuzo, guhimbazwa, icyubahiro n'ibibi byawe. Uwiteka, uyu mwanya mwiza unyemereye wo gusangiza abana bawe ijambo ryawe, ndakwinginze ngo wohereze ingabo zera zo mu ijuru zururuke zibane nanjye, nuko he kuba ari njye uvuga, ahubwo nkubere indangururamajwi, kandi wugurure imitima y'abana bawe kugira ngo babashe kumva, kuko ijambo ryawe ari itabaza, kuko ijambo ryawe ari umucyo, kuko ijambo ryawe iyo turyumviye kandi tukaryitondera tuba amahoro. Wewe wavuze ngo nta kizaba utabanje kumenyesha abagaragu bawe. Ndagushimiye ko wabihishuye imyaka yose ishize, kandi kuri uyu munsi ukabunyemereye kubimenyesha ubwoko bwawe. He kuba ari njye uvuga rero, ahubwo aba ari wowe wibwirira ubwoko bwawe. Heje amajwi yose ahagurukira kundwanya, ahagurukira kurwanya abana bawe, mu izina ryawe Yesu uduhe kwemerera ubushake bwawe abari bwo butuyobora. Migambi, inama mbi, imitego y'umwanzi, byose bikurweho mu izina ryawe Yesu, ahubwo ubushake bwawe ari bwo bubaho. Ni mu izina ryawe ryera mbisenze kandi mbyingingiye, nizeye ko ubimpereye ubuntu. Urakoze Data. Amen. Shalom bene Data. Amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese, bikomeze kubana namwe ndetse n'abanyu bose aho baherere hirya no mu mpande z'isi. Tujye kuganira ku nzozi narose muri 2019 isoza, ariko kandi mu kwa gatanu 2020 ziragaruka. Buri mwaka zagiye zigaruka, ariko nakomeje kumva ijwi rimbuza amahoro, mfata umwanzuro wo kubasangiza. Muri Habakuki igice cya kabiri umurongo wa kabiri haranditse ngo, maze Uwiteka aransubiza ati, andika ibyerekanywe ubigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomye abyihutire. Ubwo nari ndyamye ndota, nagiye mu iduka guhaha. Ngezeyo nitegereza aho ibishyimbo biba bipanze, mpasanga udupaki tubiri gusa. Nitegereje neza kuri utwo dupake, nsanga byararangije igihe. Ku itariki bari banditseho yari yararenze. Nuko ndahagarara ndiyumvira, ariko kandi nkabona n'ibiciro babizamuye atari bya biciro byari bisanzwe bigura, cyangwa se atari uko nari nsanzwe mbigura. Narahagaze ndi kwiyumvira icyo gukora, haza umugabo aranganiriza, agenda nyibutsa, kuko mu nzozi zari zabanje nene nagiye mbwirwa kuzigama amafaranga, ariko ntazi igitumye ngomba kuyazigama, nkabwirwa guhaha ibintu nkabika, ariko nabwo simbashe gusobanukirwa impamvu. Nuko arankomeza tuza gutandukanywa. Bidatinze nongeye kurota, nanone mbona noneho mfite ikiro kimwe cy'ibishyimbo, ngiye kubitoranya ngo nkuremo imyanda cyangwa se ibipfuye, hanyuma ngo mbiteke. Imbere yanjye hanyuzwa ifoto. Iyo foto yari ahantu hari stoke, yari hari ibishyimbo biri kugurishwa,
ariko harimo nibindi bintu. Nuko muri uwo mwanya numva ijwi rimbwira ngo genda ugure ibiro 10. Hahise agahe. Izo nzozi zombi ziza kugaruka. Maze ibitekerezo byanjye byerekezwa mu gihe cya Yosefu. Ubwo yari muri Egiputa. Imana yamuhishuriye iby'inzara yari igiye gutera kandi muhishurira n'icyagombaga gukorwa. Ibyanditswe bitubwira ko yahunitse impeke zitabarika kandi yahawe igihe cy'imyaka 7 cyo guhingisha akabaho kweza no gusarura. Nyuma y'iyo myaka 7 hagombaga gutera inzara. Inzara ntabwo yateye mu gihugu cy'Abanyegiputa gusa, ahubwo ubwo inzara yateraga yageze n'i Kanani. Nuko Yakobo amenya ko muri Egiputa hari ibyo kurya, yoherezayo abahungu be ngo bajye kubahahira. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 43 ku murongo 11 no 12 dusoma ko abahungu be bagiye guhaha, noneho abaha umuti womora n'ubuki, imibavu n'ishangi n'ububembe ndetse n'indozi. Indozi ni almond. Noneho Yakobo kandi afata imbuto zari nziza kuruta izindi azitangaho ituro, ndetse batwara n'ifeza z'ingereka ndetse n'izari zagarutse mbere. Nanone kandi byerekezwa ku byabaye mu bihe byashize. Hagiye habaho ibyorezo bitandukanye, hagiye habaho intambara, ariko inzara yahitanye abantu benshi kurutaho. Mwene data ubasha kumva ubu butumwa, ndagushishikariza guhunika imyaka yo kuzaramira ndetse ukaramira n'abandi bigishoboka nk'uko Yosefu yagenje, kuko igihe kiraje ndetse turi no kubibona, kuko natangiye kubibona 2019 irangira 2020, turi muri 2022 turi kubona uko inzara irimo iragenda ihitana abantu benshi. Haracyariho ibyiringiro ko bishoboka ko ushobora gutera imyaka, ushobora guhinga ukeza. Shaka karima niba bishoboka. Teremo imboga, uteremo impeke, icyo washobora cyose, cyane cyane ibibasha guhunikwa. Nawe kandi ufite icyo urushije abandi, rambura ibiganza utange, kuko gutanga bizana umugisha. Mwene data, turi mu bihe bikomeye. Turi mu bihe bikomeye, ariko nk'uko nabivuze mu isengesho, nta kintu kizaba Imana itabanje kumenyesha ubwoko bwayo. Kandi ndagira nkubwire ngo ushobora kubika amafaranga, ariko tubonye ko Yakobo yarayafite menshi, yarayahaye abahungu be ngo bayitwaze bajye kugura imyaka muri Egiputa. Ariko Yosefu nta mafaranga yari akeneye, kubera ko Imana yari yaramuteguye ngo azabanzirize bene wabo. Igitekerezo cyose ntabwo nakigiyemo, kuko inzozi za Yosefu zavugaga ko azaba umukuru muri bo, azaba umutware ibyo bigatuma bamwanga. Nyamara kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, ibyo yavuze byarasohoye. Hari igihe rero gishobora kugera amafaranga yawe ntagire icyo akumarira, ariko bya bindi wabitse ugafasha abandi,
kandi mugafashanya kuko Yosefu hari ibyo yari yarahunitse ariko tubonye ko Yakobo nawe hari ibyo yari yarabitse kandi bitabonekaga muri Egiputa. Ni igihe rero cyo guhaguruka ngakora ugakora tugafashanya tugafasha n'abandi. Ntabwo ari njyewe uri kuvuga ahubwo ni ijwi ry'Imana ryantumye kukubwira ariko ryabanje kumbwira. Ntiwinangira umutima rero kora icyo ugomba gukora. Uwiteka gushoboze, Uwiteka nshoboze kugera twongeye guhura ndabakunda.